ikibazo kirimo ibibazo bibiri. Icya mbere ni ukubera iki? Iri rushanwa icya mbere ni irushanwa ry'abakobwa b'abanyamurenge. Nanjye ku giti cyanjye ndi umunyamurenge ijana ku ijana. Ikindi bavuze ko muri irushanwa ry'abanyamurenge bashaka abakobwa b'abanyamurenge bari confident enough, ibyo nanjye ndabifite. Kandi bavuze ko bashaka abakobwa beza, kandi naje uko mbona akaba ariyo mpamvu naje muri irushanwa ry'abanyamurenge. Claudine, wumva uzambara ikamba kandi ugahiga abakobwa bose? Yego, cy'inzira mfite nzayambara. Mashi menshi cyane kuri Miss Uwase Debora atambuka. Welcome Debora. Mashi menshi cyane audience, urakaza neza. Majonjora ya Miss Mulenge Awards. Yes, urakaza neza Debora. Amazina yawe witonde. Amazina nitwa Debora Uwase. Asante cyane umujaji wacu. Icyo navuga cyangwa ikibazo wambajije, icyo nasubiza, nasubiza yuko mbona iri tsinda ry'abanyamurenge na ritsinda kubera ko the confidence zabafasha nk'abanyamurenge bagenzi banje tuzaje imbere, si imbere hano muri Kenya ariko imbere mu bihugu byose bya Afurika. Reka dusubize akanama nk'umuhamaka kugira ngo bakomeze. Arakoze cyane Miss Mutesi Solange, urakaza neza mu. Uri mwiza, uhagaze neza, kandi wigirira icyizere. Reka tuduhereze ijambo Dawudi David akubaza ikibazo cya mbere. Miss Solange, uriwe neza? Niriwe. Turakubaza ikibazo cya mbere, bazakoresha ururimi uri komfotabo na bo. Uri Icyongereza cyangwa urundi rurimi rwose komfotabo na bo. Ntabwo ariko kubera ko ari ukwivuga mu Kinyamurenge, nibaza ko indimi z'amahanga zishobora kuba zakugomba. Uratwibwira mu Kinyamurenge uriwe uko bikorwa mu gice cy'Umurenge. Asandi, amazina ni Solange Mutimukeye, Mutimukeye wa Sebahizi, Sebahizi wa Maseruka, Maseruka wa Ananiasi, Ananiasi wa Sekibumba, Sekibumba wa Rugorora. Murakoze. Mashi menshi cyane. Asante cyane umujaji wacu. Icyo navuga cyangwa ikibazo wambajije, icyo nasubiza, nasubiza yuko mbona iri tsinda ry'abanyamurenge na ritsinda kubera ko the confidence zabafasha nk'abanyamurenge bagenzi banje tuzaje imbere, si imbere hano muri Kenya ariko imbere mu bihugu byose bya Afurika. Icyizere gishingiye ku ki? Impamvu mvuze kino cyizere, my first point is that, may I use English please? Yes. My first point is that I'm old enough and I have an experience in this country and I have an experience in the Banyamulenge culture. I can do better in it. Thank you. Thank you so much, Solange. Welcome. Urakoze cyane, Solange. Kandi iri ni jonjora, utuze rwose, kandi ugende wumva ko ukomeza icyo cyizere ushobora kugera kure. Amahirwe yose ari imbere yawe. Urakoze cyane, reka tugusezerere akomeze. Amashyi menshi cyane kuri Solange. Sandrine, umeze neza? Umeze neza. Umeze fresh? Okay. Bano bantu rero waje guhatana ni abitabiriye Miss Mulenge. Utuze ukoreshe ururimi wumva ushaka ubundi kugira ngo byose bigende neza. Jaji, thank you. Amazina ni nde? Amazina ni Umuhoza Sandrine. Sandrine, uraho neza? Yego. Ufite ubwoba? Oya. Ha? Oya. Nta kibazo, twese turi abanyamurenge.
Sandrine namwitiranye na Solange Sandrine yego umunyamurenge ngatwibwira mu kinyamurenge twumve amazina ni Umuhoza Sandrine ndi umurundi w'abahiga umwishi w'abagenzi data yitwa Buhiga Patrick Buhiga Bigiritara wa Madeberi Madeberi wa Buhungu Buhungu wa Buhiga urakoze urakoze cyane sogokuru wa mama wawe sogokuru wawe wamumenye ubyara mama wawe yitwa nde yitwa Daniel hari izina rikuru agira no kuvuga sogokuru ubyara mama wawe yitwa Daniel Muhebwa Daniel. Muhebwa, please. Reka tubasabe kugira ngo tuze kumva ibisubizo bye. Wari uvuze ngo ninde? Muhebwa Daniel. Ni byiza rwose kumenya sogokuru kubyara mama. Bagomba kuyoberwa. Dore waravuze igisekuru cya so ari ugomba kuvugana mama. Iyo niyo yakubyaye? None kwibarirwa se wamubyaye si ikibazo. Uzurifata nage. Ni Daniel ninde? Muhebwa. Ok. Urakoze cyane. Ni ikibazo kirimo ibibazo bibiri. Icya mbere ni ukubera iki wumvikije ko ugomba kuza guhatana muri iri rushanwa rya Miss Murenge 2023 2024 impamvu numvise nshaka kuza guhangana ni uko hari bimwe mu bibazo biri Murenge nabashije kubona kandi nkaba numva nifitiye icyizere cy'uko twabigeraho mu rubyiruko tukaba twabikemura murakoze hari ibibazo uvuze ko ubona ko biri iwacu ni Murenge ku bwawe nta murubyiruko cyangwa se nk'abana b'abakobwa ubona mwakimura urabona mwakimura nk'ibihe bibazo nko kubivuze murakoze ngiye ku bwanjye ibibazo bihari numva twakemura ni ukuba nashishikariza nk'urubyiruko bagenzi banjye kuba twaharanira amahoro iwacu Murenge murakoze ikindi kibazo icyo tarikije nko kubera ko ntarusubije kubera iki mbwira impamvu zituma wumva ko ari wowe ukwiriye kwambara iri kamba kuko waje wizeye kwambara ikamba kubera izihe mpamvu nkawe nk'umukobwa w'umunyamurenge urakoze impamvu ni uko numva nifite icyizere cy'uko naryambara kandi aba nagera ku ntego y'ibyo bibazo cyangwa se y'ibyo bintu numva ko twakemura biri iwacu murakoze kandi wakoze nawe kuba wigira icyizere ntiwumve icitse intege icyizere cyatumye uhaguruka ugikomezanye urakoze azureke gatoya turagenda Sandra wari uvuze ngo ibibazo sindi ubaho hano ibyo bibazo bavuga nka bibiri kandi ntutekereze gusa Murenge nka karuguru hano muri Kenya ni ibyo bibazo wumva wambaye iri kamba wakemura icya mbere mvuze nk'iwacu Murenge ni uko nakongera kugarura amahoro mfatanyije n'urubyiruko hano tukaba twakongera kumva ko Murenge ari iwacu tukaba twabasha gusubirayo naho hano muri Kenya wakemura iki hano muri Kenya icyo nakora ibyo bibazo bihari wumva wakemura ibibazo bihari ni uko nafasha nabasaba mutuze twumve Sandrine ibibazo bihari hano muri Kenya ni uko nafasha bamwe mu bafite imiryango yabuze ababo bagiye gutabara cyangwa se bamwe mu bafite imiryango komeza bamwe mu bafite imiryango ifite ababo bagiye gutabara murakoze cyane Sandrine kandi ukomeza ubwira icyo cyizere ushobora kugera kure byose birashoboka ni mu muhe amashyi kugira ngo umufashe agende amashyi menshi cyane kuri Sandrine wakoze cyane nubwo atari njye wagombye kugusabira amashyi ariko mureke kugira ngo atagenda n'ubwoba yes rwose reka dusabe nimero gatatu witwa Uwase Debola nawe azi
Mashi menshi cyane kuri Uwase Debola Protocol. Mashi menshi cyane kuri Miss Uwase Debola Atambuka. Welcome Debola. Mashi menshi cyane audience urakaza neza. Majuto re Miss Mulenge Awards. Yes, urakaza neza Debola. Amazina yawe witonde. Mwiriwe Debo. Se mukunya murenge umuntu azasubiza cyangwa azagikiriza. Zose hamwe. Okay. Mwiriwe Debo. Yes. Zamuri mwiriwe. Yes. Ebora audience. Wakemurura mutse. Byabana bakobwa byugarije abakobwa bavuga ko abakobwa bakanganije. Ubaye wambaye ikamba rya Miss bakemura ibyo bibazo bimugarije. Cya mbere ubwoko bwacu n'abayobozi abakobwa cyane cyane ntibahabwa ijambo naharanira for their rights to be heard. Amajwi y'abakobwa wabivuga no mu rurimi wumva rukoroheye ushatse bivuga byose mu cyongereza nimba ari rukoroheye tangira. Mu muco wacu cyangwa se muri sosiyete yacu nk'abanyamurenge abakobwa cyane cyane bakunda gukandamizwa amajwi yabo ntiyumvikane. Icyo naharanira rero ni ukugira ngo nabo bagire ijambo muri sosiyete. Cya kabiri cyane cyane twese twavuye mu Kongo tuza mu mahanga tukabura chances zo gusubira ku ishuri ugasanga wenda umuntu yavuye ari mukuru akagera hano kumubwira inkuru yo gusubira ku ishuri akumva biramugoye. Icyo nakora rero ni ugushinga ikigo cya skills bakamwigisha skills zitandukanye kugira ngo nawe agire icyo yashobora kuzamura ubuzima bwe. Debora uraho wavuze ko ushaka guhindura kumenyekanisha nyine abandi bari b'abanyamurenge ko bagomba gusubira ku ishuri ukabavuze skills. Ni izihe skills wumva ko ziri ku isoko like kuri market muri iki gihe cyane ko isi isigaye igendanwa n'ibigezweho? Ni izihe skills wumva ko wabakangurira kwiga cyane cyangwa se kujijukamo? Turahera kuri izi ziri aha ngaha twese turi kubona ko abakamera bari bose ari aba. Kandi turi mu isi ya social media, kila kitu kiri kuri social media. So twabakangurira n'ibi ngibi, harimo na byo muri salon. Twese turi hano tumefanya make up na nails tukameze. Debora urakoze cyane, uri mwiza, wambaye neza, uraberewe, hanyuma confidence urazifite, tukaba twifuriza amahirwe. Ikindi nagira nongereho mu byo barimo uvuga, gushishikariza abana b'abakobwa b'abanyamurenge kugira ngo bavuge mu ruhame, ubifitemo izihe ngamba cyangwa ubifitemo wowe ubumenyi? Urakoze. Icyo twakora kugira ngo tubashishikarize no kubakorera platforms nk'izi ngizi bakitinyuka bakabona ijambo imbere y'abantu. Platforms zitandukanye harimo wenda no gushowinga their talent. Debora watubwiye ibintu byinshi ukora uramutse ugize aho ugera muri ino rushanwa. Ariko njye sinumvishije neza. Ese uramutse utsindiye rino rushanwa kwanza, ese kwanza ni iyihe mpamvu ituma wumva igutera kumva ufite confidence ko ushobora gutsinda rino rushanwa? Impamvu ubona yagutera niyo ngo watsinde rino rushanwa ni iyihe? Icya mbere ni uko ari irushanwa ry'ubwiza kandi ni mwiza. Icya kabiri ni uko nizeye, mfite icyizere hanyuma abandi baranshimikira. Icya gatatu nicyo ni impact cyangwa kugira ku muryango w'abanyamurenge muri rusange, ako cyane
showing their talents. Kuko twabigisha skills ashobora kwitinyuka akagira icyo yakora and she'll be able to provide for herself. Nayo ita boost her self esteem. Nanjye ni compliment shiraho kuba uburyo uri gusobanura ibintu byawe ya courage ariko bitewe n'ukuntu wavuze ibintu byawe kandi kuko ubona ko uri kuvuga ibintu biri rurero nyabyo ndagira ngo uhe message abana b'abakobwa bo ubwabo ubona ko bakimva bafite iyo mindset yo kuvuga ngo ibi bya Miss Murenge bifite ba nyirabyo kandi ari iby'abana b'abakobwa b'Abanyamurenge. Message nabaha ni ukwitinyuka kubera ko nta n'umwe byagenewe. Niyo mpamvu babishyize muri public kugira ngo buri muntu wese agerageze amahirwe yiwe. Ikindi nababwira ni uko ari mbese biguha amahirwe menshi turebye ku bihembo. Hari icyo wakora kugira ngo wimpakitinge muri sosiyete y'Abanyamurenge. Ikindi ni ukuba ubikunze ntabwo wapfa kubizamo gusa kubera ko bakubwiye nabyo ugomba kuba ubikunze. Ngiye kugusezerera mbere ko tukurekura ndakubaza akabazo gatoya gato cyane. Debo uri umukobwa? Nimba uri umukobwa, umukobwa bisobanuye iki? Ntugatsindwe ariko ndakubabare. Umuntu iyo avuga ngo ni umukobwa, uyu muntu avuga ngo ni umukobwa, ni iki byumvikana mu mutwe? Umukobwa ni ukobwa inka, bagukohe baguheze nzira bagusezere rwose. Bakoze. Amashyi menshi cyane kuri iyi Wase Debola, hano Debola, hano hano. Protocol please. Wasize iyo wavuze umukobwa. Neza. Urakaza neza. Judge. Anita, uraho neza? Uzi ikinyamurenge cyangwa uzi imvugo gusa z'amahanga? Ikinyamurenge urakizi. Anita, uri mwiza, Anita wambaye neza, uraberewe mu by'ukuri kandi byose umuryango. Uraberewe pe. Byiza rwose kwambara neza ukaberwa. Nyabyo twakanguriraga abantu bose bashaka kuzamura Miss Murenge hari abaritokora barivuga nabi, urabona ko abakobwa bacu baza gupiganwa bambaye neza bikwije ari ibintu biteye ishema. Rero turabishimiye kuko Anita wambaye neza. Ndagira mbe ijambo David akubaze. Miss Anita we zamura neza. Neza. Atakoze ibibazo baza gusubiza ni ibintu byoroshye ntabwo ari ibintu bigoye turi hano kubiza. Nawe uragerageza wenda uze kuzamura ijwi turi hano kugira ngo tubashe kubwira ibintu bikomeye turi hano kugira ngo tubashe kuzuzanya kugira ngo dufashe dushaka. Wambaye neza uraberewe uri mwiza hanyuma turabisaba ngo twibwire ube mu Kinyamurenge umuco nk'uko Abanyamurenge urawuzi. Twibwira mu Kinyamurenge hanyuma turakubwira ibindi bibazo bikurikira. Ushobora gukoresha indimi z'amahanga Igifaransa, Icyongereza ariko kubera ko udashobora kwivuga mu Kinyamurenge ukoresheje izo ndimi ibibazo bindi next turaza gukoresha ururimi muri comfortable na saba ushobora kutwibwira. Murakoze. Amazina yanjye ni Gishanyita Mutagirwa Mudahigirwa Mukwiza Mukwiza Sebuseke Sebuseke wa Kirota Kirota wa Muhoza muzamuraha kandi umusengeri kazi wo kurota umwishwa bahiga w'Abarundi urwo akaba batuye kuri Bundama kandi umukobwa warangije amashuri yisumbuye. Murakoze. Anita yangu njye nshaka kukubaza ni iki cyatumye ni comfortable mu Kinyamurenge? Ni iki cyatumye ngo ko ushobora gutsinda ikamba rya Miss Murenge World 2023-2024? Urakoze. Nuva Kinyamurenge utari comfortable wavuga mu Cyongereza.
no mu giswahili kazukira mu gutwara huze tuzo mahanga ababarenganya ku rurimi ariko nubari imisi murenge kinyamurenge ni cyiza rwose mugikoreshe ariko ugize ijambo rikunagira warivuga mu cyongereza nacyo twari murakoze ndagutsindira amahirwe yo gutorwa mu minsi mirongo ine na makumyabiri na gatatu kugeza muri bibiri na makumyabiri na kane nasanzwe mfite abantu ndende cyane cyane mu gutanga umusanzu wanjye ari wo mushinga wanjye kandi ndabizi neza ko tuzagira abantu barindwi bose niba usanga akamaro murakoze ku ruhande rwanjye nanyuzwe n'ibyo nanita yavuze turashobora gukomeza byajya mukora kamusezerera aha mara gusezera nita iyo bavuga ngo kuri munda mu gatanga bavuze ngo ababyeyi bawe bari batuye kuri mbunamo gatanga ni mu yihe ntara ya Kongo aho ngaho ni mu yihe ntara sitikivu urakoze cyane urakoze cyane Anita bakuyobora ugakomeza amashyi menshi cyane kuri Miss Anita Confidence menshi cyane ubona ko ashoboye kadusabe undi mugenzi we Muziranenge Claudine nawe bamuzane amashyi menshi cyane kuri Muziranenge tumwakire protocol mudufashe kugira ngo muzane Miss Muziranenge Claudine amashyi menshi cyane kuri amashyi menshi cyane audience amashyi menshi cyane kuri Miss Claudine atambuka aze hano maze hano urakoze cyane amashyi menshi cyane kuri Claudine aha judge please audience reka tubasabe ituze audience please mwiriwe Claudine mwiriwe neza urakomeye yego ndakomeye ndabona witabiriye irushanwa kandi wigirira icyizere ni mwiza kandi wambaye neza ndagira ngo tukubaze ibibazo please audience si mwe twaje kubaza abagabo kandi maze kubona umuntu umwe inshuro zibiri ari wawe usakuza ndaza kumuvuga ambabarira rwose ndashaka tumwe tube inshuti nawe Claudine bari bandangaje ariko uri mwiza kandi wagira icyizere iyo umukobwa w'umunyamurenge muto asuhujwe n'umusaza akamubwira mwiriwe aza asubiza gute iyo asuhujwe n'umuntu mukuru kumuruta arasubiza ati yego cyangwa se akitiriza ngo mwiriwe Claudine ese wumva ari byiza kwikiriza cyangwa wumva bivunanye ni uburenganzira bwawe gusubiza ubyumva urabyumva iyo umuntu wamubwiye kumwira akavuga ngo mu muco wa kinyamurenge urumva nyine ni ibintu bimaze kumenyerwa cyangwa se ni umuco so iyo umuntu akubwiye ngo umuntu mukuru jyewe iyo uko nyine yago ni tuma ipindi wari mbona nkaho ari kugaragaza icyubahiro ku muntu mukuru rero wanjye wenda bisapotinga urabisapotinga kandi ntacyo bitwaye wanavuga ngo yego nabwo uba wikirije ariko umurenge bazavuga ngo akanihira cyane rero reka n'ijambo David akubaze ndibona mwitiranye na David ni Andrea Claudine yego nakunze uburyo wasobanuye ikibazo bakubajije n'uwo muco wa kinyamurenge ndumva umuco wacu wa kinyamurenge uwuzi kandi ubisobanukiwe rero ikibazo cyanje kirakorohera kubera ko numvise kera usa nkaho watangiye uri munsi wo kugisubiza ndagira ngo unyibwire cyangwa se wibwire audience mu kinyamurenge uko abanyamurenge tuzatwivuga amazina yanjye banyita Claudine Muziranenge amazina ya papa ni Rudakugwa
kubazaria turata kubazaria azaga azaga okay ise wa ndakubazaria ni karaudi abantu bari muri please nyamuneka muri ku disturbing muri kuvuga please yeah muri gutuma adasubiza kubera ko audience ishobora kwipiwansa mu contestant so turabasaba kugira ngo hari no kumushyigikira birashoboka ko wenda waje kumushyigikira kandi ni byiza n'abandi bazaza ariko muzajya mu mwanya kugira ngo asubize natwe tugire ibyo dukora hano kuri table yacu sibyo sibyo nari nkubwiye ngo ariko mbere y'uko wenda usubize icyo kibazo uri comfortable gusubiza mu kinyamurenge cyangwa mu rundi rurimi navanga hari igihe nakoresha icyongereza cyangwa nakoresha ikinyamurenge gusa ndagusaba wenda ngo wivuge mu kinyamurenge ukoreshe ikinyamurenge so nyibwira mu kinyamurenge that's my question amazina yanjye yitwa Claudine Muzanenge amazina ya papa wanjye yitwa Azaria Rudakugwa umuzara yitwa Raudi Raudi akabaza azabwa na Seranga Karoda azabwa na Sema Kumi Sema Kumi azabwa na Sema Ombi ya naona urumaki urumishwa wati jandu musinzi rao kwa kuzi kama tu mishwa wati ok, urakoze aho impamvu muje kibazo nagira n'undi muntu wenda yumva afite ikimaro cyangwa se isonzo kwivuga turabizi ko hari abana b'abanyamurenge bagiye bavukira mu mahanga so ni byiza kubimenya kandi have to be confident so akoze reka mugenzi wanje nakomeza kubaza ikibazo nyine yambo amakuru n'amakuru ni meza kabandi wakoze kutwibwira no gusubiza neza ibibazo twakubajije njyewe ndashaka ngo nkubaze kubera iki wabonye itangazo rihamagarira abakobwa b'abanyamurenge kuza muri rino rushanwa ese wowe ni iyihe mpamvu yari biteye nimba warabitekereje murakoze iri rushanwa icya mbere ni irushanwa ry'abakobwa b'abanyamurenge nanje ku giti cyanje ndi umunyamurenge ijana ku ijana ikindi bavuze ko muri rushanwa y'abanyamurenge bashaka abakobwa b'abanyamurenge bari confident enough ibyo nanjye ndabifite kandi bavuze ko bashaka abakobwa beza kandi naje nk'uko mubibona akaba ariyo mpamvu naje muri rushanwa ry'abanyamurenge Claudine, mungu zambari kamba, kandu kakuhiga wako uga bose. Yego chinze refite, nzayambari. Jiza kabisa. Ayango, ushimile Claudine. Claudine, ufiti chinze re, kandi, mungo urimi kwera mahanga, tuwaje mungo kugoye, yaiko, jiza chani kujiri chinze re. Na ushimile chani kuwa, uita vigiri ushanwa, kandi, tunashimira kuko ufite icyo cyizere y'umuntu yumva ko ari mwiza aba afite icyizere kuko yagaritse kuko ibyo ngibyo ni kriteri ikomeye tuzashingiraho kandi ukaba wumva ko unabifite turagushimiye cyane ariko ntaragusezerera umwana wa nyakurume ni iki cyane umwana wa nyakurume wabaza cyo kibazo mu cyongereza hagati kimubaza wanted to know that the child of your uncle like how are you related to the child of your uncle the child of my uncle either a girl or a boy he or she is my cousin okay mu kinyamurenge nazo ndavumbije ahangaha ni mubyara wanjye koze cyane ishimire Claudine ariko andi arakite gato ya kandi ashaka kubaza please audience impamvu nshaka kukubaza kino kibazo
wavukiye he? Jewe navukiye mu Minembwe akarere ka Kiziba. Navuye mu Minembwe ufite igihe kingana iki? Ungana mbite. Navuye mfite imyaka irindwi. Imyaka irindwi. Papa wawe na mama wawe bavukiye muri Congo of course. Wabuze aho mama wawe yavukiye kuko ntabwo yavukiye aho papa yavukiye. Okay. Mama wabaje fanje. Mama wawe aho yavukiye. Wanje yavukiye mu Minembwe akarere bita Muhabera. Mami wawe yavukiye. Okay, urakoze. Impamvu mbikubajije ni ukugira ngo ni byiza ko abana b'Abanyamurenge tuzaza tumenya iwacu, tukamenya imico y'iwacu, murabona mwebwe muracyari batoya, ukagira efforts yo kugira ngo umenye iwanyu, umenye amasano ya Kinyamurenge, nibyo bintu by'ibanze mu muco wa Kinyamurenge. Ariko ntaragusezerera, Kongo hari akanuzi ko muri Kongo, nta kantu n'akamu umenya muri Kongo. Njye ikintu cyane nzi muri Kongo kuko tabaye cyane, ariko wenda ibintu by'imico nibyo n'ababyeyi bakunze kutubwira, ibintu by'imico urumva nanjye ndabizi. Bazakubwira ko umurenge habaga iki? Cya mbere batubwira ko umurenge bari abatunzi cyane, bari bagira inka, bari abatunzi cyane, bamwe bakagira inka mu buryo atamukintu haba kuko n'utagira inka yagiranye koko ubona wari ufite koko. Nakubwiye ngo nabasabye gutuza gatoya tukomeze. Audience please, urabona turi mahanga ariko naho ni heza, dufite amashanyarazi, dufite imodoka, dufite amazu meza. N'ikizumva wewe cyatuma wifuza kuba umurenge cyiza uzumva ati ngewe nanjye cyamunaje umurenge ni iki kintu mfite amatsiko, ni iki kintu cyatuma njyayo nkabayo, ni iki kintu mu buzima bwawe? Urebye ahangaha mu bihugu nyine biturimo wenda Kenya, urebye itandukaniro riri hano no muri Kenya no muri Congo, iyo uri umurenge icya mbere haba imisozi. Ikintu njye nkunda kiba muri Congo hari imisozi myinshi, hari amatungo menshi. If you compare with them here. Yes. Urakoze. Papa siyo mire iyo misozi nakunda ko nyine infrastructure nyine ya developing aho ngaho, iyo misozi nyine bakayutilizinga by building putting of buildings, things to do with markets, yeah, so as to gain a profit. Nagira ngo ushimire by'umwihariko kubera ko wavuze ko wavuye muri Congo ukiri umwana muto kandi birumvikana. Ibi kandi twabivuga mu rwego rwo kugira ngo dukurire imbogamizi abantu bose bafite ikibazo cy'ururimi. Ubutahana ugira amahirwe, urashobora gukoresha ururimi wumva rukubohokeye kubera ko watubwiye ko utavukiye wavukiyeyo, ariko uvayo uri muto, no kuvuga mfite imico n'indimi zo mu mahanga cyane cyane ibihugu twabayemo. So ubutaha uzakoresha ururimi rukoroheye birashoboka, ndetse n'uri hanze hano nawe agomba kuzumvira. Ikindi kandi wambaye neza, urasa na Miss uvuye muri Mission somewhere. Turagushimira ntaragusezerera. Bavuze ko habaga umurenge ngo habaga inka nyinshi. Inka itanga amata, sibyo? Bambwira ngo ko y'amata atatu. Rero nimba ariko ntutagisubiza ndakubabaza ngaho ubwira
amoko y'amata atatu. Ntabwo mbizi neza ariko nakubwira na kabiri. Gerageza twumve. Hariho inshushu, hakabaho n'ikivuguto. Kakindi ntayindi wumva pe. Iyo wavuze umutavu waba wavuze iki? Pe ntabwo wabimenya. Ndabikubabariye ariko uzumenya nabyo ko ari umuco wacu. Ibindi byari ibibazo bigenewe mu byo twaguma kose twakubwira gusa ngo nawe ubutwe tugire imaje y'umurenge. Murakoze cyane, reka tumusezerere agende asange bagenzi be. Amashyi menshi cyane kuri Claudine. Claudine rwose wakoze. Amashyi menshi cyane, please audience. Murakoze cyane. Mu karere ka Gasarani aho amajonjora yaberaga ntabwo ari mu Rwanda. Amashyi menshi cyane, Rock Topic. Bisubire Red mu karere ka Gasarani. Barasa neza guys. Amashyi menshi cyane audience please. Amashyi menshi cyane. Murakoze cyane church. Bueno, vamos a hacer una comida.
benshi cyane bubyaza muri pass babonye turagira ngo mwerekane pass kugira ngo abanyamakuru bacu babafotore ubundi protocol baze kongera kubasubiza muri aho muri kubarizwa kugira ngo muze gukomeza. Thank you.